nabwana reka mbaze mbwiyame nabwana mu ngenda babyaye nagongana namwe urumva nabo nyine abana babanda 18 niba ari mu mwana abonye nimero yanjye kuri social media akayisavinga muri phone ye ntabwo tuziranye nziranye na swe na nyoko ubukobwa butoya wa mugabo uzaguteza ibyago urabonye no petit wacu Titi Brown yari umubyinnyi wa mbere uri professional hano mu Rwanda urumva niba uruhagarariye ababyinnyi hano mu gihugu cy'u Rwanda ubu ngubu ari Madrid amaze iminsi ari muri 30 jours azize umukobwa kandi ugasanga uwo mukobwa ari beach ariko uyu munsi urumva ndimbati ari muri risque kubera iki kubera ko yakoranye n'iki yakoranye n'uriya mukobwa nyine ufite imyaka mikeya yaza kwikoranira n'umumama cyangwa bari abakecuru bose bakinanaga hari risque yari kuba arimo umukobwa ko ndimbati nawe yireguye avuga ko uyu mukobwa yamuhaye itura kamuha ibiceri urumva iyo bareka bigahandamo n'ubundi n'abari ituri yari yari akayirya bikava mu nzira byari kuba bitwaye iki siba nimero ampamagara ashaka wiki nta business dupanga urumva nta business dupanga ko ninjya Madrid ntabwo uzaza kunjya muri wawe peti uzaba uri kurya iwanyu uri kurya ibintu byose umeze neza uri kwimena mujya mayonese njyewe ndimo ndarya iki ndimo ndarya inkoko yesi ndongere gusuje cyane wowe ukurikiye Five Guys TV n'umusore wanyu Junior nanone mumeze mute mumeze neza nizere ko ibintu bikomeje kugenda biba uburyohe ntabwo byoroshye cyane murabizi twebwe ntabwo twicaye na gatoya cyane uyu munsi dufite umuntu wa danje hano imbere ya kamera za Five Guys TV we unamuka tugendamo kuri yawe kamera ari fresh bimeze bite wa kabisa simyishi tutabona twarahuranye mene ugiye heza ndahari tu Five Guys TV twari tuzi kuri umuntu wacu uri hafi yacu ariko warakwara ahubwo nabonye niba yarabuze ngira ngo asigaye Two Guys TV bagize ngo bamwe baragiye nagize ngo batatu baratashye turacyari uko turi batanu muri batanu ni sawa ni sawa uraryoshye nacyo bombo krati cyangwa kirarenze amafaranga nimba yakurahe kuko twarabuze bimeze cyangwa kiba kirenze ndio ndi gutegura na house party y'abana ya social stars house party social media stars ni kumwe na Rocky Kimomo ni kumwe na DJ Brian na Gengo ya Rocky na DJ Drizzy na DJ Deluxe ya nabana nabandi bane yoni beshane ibi ni ngurira bihagaze bite ni Friday on Saturday bizaba iminsi birara kirebera bahita mu rugo resort ya tugomba kuba duhari invitation iremewe ku bantu hamwe aba journalist urumva naribi abandi bantu basanzwe bakaza bagatanga umufungo nyine none se wakubita ibintu by'ubuntu wose buri yeso ariko tuzayazana ahubwo muzayazane namwe muba mugomba kwishyura deni turatwirirwa tubakubita umunwa mucuruza za YouTube umujyana mubikuza amafaranga muri Access Bank nta kintu muduhereza ni amafaranga tubona ahubwo tuba turimo twentertaininga abantu tukiri muri ibyo rero abasitari ndabona bamereye nawe barimo bakoramo ku mazina yanyu murimo muragenda mugira gutya mukinyabya mu bana bakiri batoya kama nawe njya mbona posti za posting ibyuki ibyuki nyine nabipostinga ariko se wari warabona mpostinga amaranga mu ntoya bazabanze mukwicyana byandimbati nyine nimve ntabwo navuga ngo arazira ubusa kubera ko hari ibimenyetso bigaragara nyine bimufata ariko n'ubundi nanone kandi ugasanga n'ubundi ku rundi ruhande bavuga ko azira ubusa uvuga ko azira ubusa ushingiye kuki umukobwa ari hariya abivuga bisobanura nyine tu akaba afite n'abana bakuru bafite imyaka ingahe urumva aho ngaho ntabwo hagati y'uwo muryango hagomba kuzamo ikibazo abagomba cyo kigomba gukemuka kugira ngo n'aba bana bazakore babona presence ya papa na mama ahubwo bagomba kubahuza bakavuga n'iki ibintu bikava mu nzira ndetse we ntabwo wemera iby'inzego zakoze byo kugira gutya bakavuga bati ikibazo turagikemura dukoresheje ubutabera iby'inzego zakoze njyewe ntabwo nabishingiraho cyane kuko nagiye kumva ko hajemo n'ibintu bya corruption ibintu ngo bya uriya wahostinze umukobwa uvuge ni sabe murungi ngo yamuhatse amafaranga yagize gute ibyo byose byagiye biza nyine bikaza byateza sagaya ugatubwira ibintu byinshi aravuga ati njyewe icyo ikintu cya mbere na mbere ni uko ndimbati yarampohoteye nkiri umwana muto ntarageze imyaka gusa kubera ibintu bijyanye n'uko wenda ngo ntabwo yari asobanutse ko uwo mukobwa ko ndimbati nawe yireguye avuga ko uyu mukobwa yamuhaye itura kamuha ibiceri urumva iyo bareka bigahandamo n'ubundi n'abari ituri yari yari akayirya bikava mu nzira byari kuba bitwaye iki ndimbati yavuze ko uyu yamuhaye ibiceri ngo 5k ngo nizo zatumye atwika ariko amafaranga yanyu n'amazina ariko umukobwa uretse gato utiriwe uvunika mu gihe umuntu yakeneye ibintu bitanu ashobora kubara amafaranga menshi kubera ko mu gihe waba uri empty ukeneye amafaranga niyo yaba inote y'igihumbi 1k wayibona nk'ikintu cya danje wayibona nk'amafaranga afite agaciro mu buzima bwawe niba yaramuhaye ibihumbi bitanu akamurya amaturo urumva ikibazo yakora ikosa yakoze ni rimwe yaramudevirije cyangwa yasanze ari n'ubu ntariho gutunga urutoki mu kirere ibyo ntabwo turabimenya ibyo ntabwo turabimenya ko bizava mu rukiko hanyuma niba wenda yaramuguze nk'ibici si byo akajya kuyikoma urumva ntabwo yagombaga kubizira
kobera ko niba harabaye ukumvikana bazareba conversation yabaye sibyo barebe niba ari mura yamuhaye kugira ngo agende ayesebure nibasanga atari mura urumva aho ngo bazahanirwa icyaha cyo gufata ku ngufu under 18 sibyo ariko iyo atari iyo ngiryo erega mane hari n'amabici muri Kigali urumva aza kaguturaho ibintu sibyo kaguturaho ibintu ko harakabonye maze kugira success yawe namaze kuba umuntu wa danger ubaye umustari utangiye kwinjiza amafaranga wagize fame mu gihugu abantu bari kugukurikirana benshi ufite abafollowers none iyi beach mwa mwararyamanye kera urumva ikabona wowe uri kunezerwa kugendera muri chevrolet yawe watuje cyangwa muri compressor ufite ghetto yawe nziza kwa uryoshya kageze yes ngo kukumba ni ibereye neza ukajya kubona ukabona iyi beach yaje ija kwemera hiri imyira byayo urumva kubera iki kubera ko ibona ngiye shaka kunyishyira izina shaka kunyangiriza my destiny sibyo kumva twiri kuntu ashaka kunyangiriza ashaka kunyishyira future aho ngo agomba kuba amanalize ari strong cyane cyane ku nzego z'umutekano bagakurikirana uwo muntu akaba investigation urumva iri strong kugira ngo barebe niba nta kindi kintu kibyihishe inyuma hatari kuba uwo muntu ashaka gusebya kugira ngo bamusebye cyangwa se bamwangirize future kuri kwirengagiza kuno kuntu umuntu ashobora kuza kuvuga ati kamaroba muri media kandi nanjye ndashaka kujyamo nk'uko umukobwa yabivuze mfasha njyemo akaza umwana w'umukobwa tugendera kuri ibyo kuri icyo kintu agukeneye ugahita uvuga uti ariko rero turabanza duce hariya ibyo bintu biraba ariko njyewe icyo navuga cyo nagarisaho niba ubona ko umuntu ugiye kumuprofita kubera serivisi ugiye kumuha urumva ntekereza ko ari ibintu bibi cyane naho ubwo serivisi iyo nize uko umuprofita ntabwo abikora yishimye tuvuge wenda ntabwo turi abamarayika nubwo twahanutse mu ijuru ngo twikubite ku isi ariko nanone tujye tugira amanalize nk'abantu bafite ubwenge imana yaduhaye sibyo ntabwo wapfa gukora ikintu buritariti urumva nk'umuntu nyine uri aho ngaho nk'umuntu w'itungo sibyo ugomba gukora ibintu wazi professional niba ugiye gukasitinga abantu muri muvi ntabwo ari ngombwa gukasitinge urumva ngo ugendeye ngo urebe umuntu wenda wabonaga mutari kuzahuza mu buzima bwa cyangwa se wabona gutari kuzabona ngo uhite umuprofita ngo reka muryamane kubera ko ngo ugiye kumuha roli ngo azakina muri iyo muvi yawe urimo urakorera castingi njye ntabwo nabikora kuko n'ubundi njyewe mu buzima busanzwe njyewe ibikorwa dukundana nabyo ni ibikorwa bikuru byo muri showbiz nabi n'ibidamu si byo njye ntabwo ngendera mu mpinja urumva ntabwo nuri seka mubazi njye ntugendera mu bana bato ngo ubinyungure iki njye njye gufungirwa imageragere abagore bose nibanyesha baryoha kimwe mukanya uravuze ngo bareba ngo nimba yarasanze ngo ari vierge ngo cyangwa atari vierge buriya ku kijyanye n'imyaka yaba ari vierge yaba atari vierge imyaka nyine yakunda ibyo niyo ndashaka kumva gute se umuntu ashobora kukwishyuza amafaranga akakubwira ati njyewe nishyura amafaranga kugira ngo nipeyinge sex sibyo wowe ukayamuhereza wamara kumuhereza amafaranga ukavuga ngo wowe ngo bajye kukujyana mu rukiko amafaranga yamuhaye mu gitondo bararanye byo nk'itike yo kumutegera ibyo bintu barakundanaga se ntabwo bakundanaga yamufashe ku ngufu yari yagiye nimba utarakurikiranye ibintu aho byavuye yari yagiye kumusaba serivisi yo kumwinjiza muri filime nyarwanda undi ati ibyo biroroshye cyane ubwo wahuye nanjye ndimbati sibyo ubwo rero niho havuyemo kuzajya bahura kenshi ahita aporofitiramo agira ate ahita amutungika yikaragaza sibyo none se ubwo ndi gutsangira uvuga ngo turaza kureba ngo ibyo kubanga ari vierge cyangwa se atari vierge cyamamare kabisa none se uwo mukobwa bamuteye rimwe ahita atwita hanyuma ku cy'inyuma aticaye ntabwo zivuga ntabwo zisobanura mani ni ikibazo kiri serious mani noneho kamaro niyo mpamvu wenda twari dusimbutse ukuntu tujya kuri iyi topic ariko nta nicyo twari kwiganiraho muhita yibaza wowe unaniye ibintu bimaze iminsi muri media biri guhitinga buri wese n'ibyo avuga buri wese n'ibyo avuga wowe uhengamiye buretse gato mubwire buri muntu wese agira inzira yiwe anyuzamo ibintu bye sibyo njyewe niba ashobora gukastinga abantu abakinnyi bakaza gukina muri movie yanjye mbafite strategy kugira ngo abo bantu baze noneho nkanabaha briefing bagomba kugenderaho kugira ngo mbashe gukora ibintu biri mu murongo wanjye kandi muzima niba ndimbati rero we yarahamagaye umukobwa akabona umukobwa araje akavuga ati rero kugira ngo nanjye nkwinjizemo ngukorere ngo nkwandikire sene zimeze gutya na gutya uhashimike ugomba kubanza ukampa sekisi aha ngaha ni amakosa ikindi amakosa yaba arimo yanyu ni uko yari yanduye itini sibyo ariko bibaye byarabaye ku bwumvikane bwabo cyangwa bikaba kubera ibiceri yamuhaye urumva nta makosa ndimbati yaba afite barekura ndimbati akagenda akicara akareba ziriya mpanga ziwe urumva nta wundi muntu azitwerereye cyane cyane ko anazemera sazemera se ko ari abana be none se ikibazo ni iki se baramutse basanze harabaye icyo kintu cy'ihohoterwa ari nk'aho ufata umwanzuro ubwo ndimbati wamuhanutse ihohoterwa iryo ryo ryose rirahanirwa hari icyo bita human traffic sibyo
bari umuntu niba umuntu yaguhaye ibyo byabwenge agaguprofita agakorera ikintu runaka niba umuntu yagufashe utujije imyaka gushukishije ibintu runaka kubera ko nta myaka yo kureta ngo experience ufite akagera kujya ashaka kugeraho ibyo byose barabihangira ariko ngiye uburyo mbyumva abakobwa benshi bashaka gukina ama movies nago bakunze kuba ari abana batoye abakobwa nago ntekereza ko uri munsi y'imyaka 18 watekereza kujya gukina movie ubwo se mba numva utarasobanukirwa uriyo gushakisha imibereho muri ubwo buryo muri yo kata entertainment iko muri filime kujyamo iby'imyaka ntekereza ko bidakonta biterwa n'amarora ari muri iyo filime oya birakonta cyane birakonta none se ubu wajya gukinisha umukobwa movie yo gusenya urugo ukamukigakisha nda 18 ntekereza ko ari ibyo ariko niba filime wenda sindi umwanditsi yanditsemo ahantu hari umwana w'imyaka 18 ukina ibintu runaka ntekereza ko ajyamo yeah ashobora kuba uwo mu character ufite iyo myaka na 15 bashobora niyo mpamvu ugiye umukobwa akiza kusura oya ntabwo yiriza ntabwo yiriza ntabwo yiriza ntabwo ifoto yiriza ntabwo yiriza akiza kusura akagera iwanjye zajya mbita mfata irangamuntu y'iyi foto yonyine tagiye kuri Twitter ya RIB ejo tuzagenda kanahaka nabo bavuga ngo yanujije imyaka none se RIB uzaba uri ko ubatanga ngo uvuga gute nta kibazo uvuga ko hageze mu gihe wari ari umukobwa ashobora kuza iwawe afite n'imyaka y'ubukore kuko yari ashaka kuguhemukira ejo mu gitondo yamara kuguta munuze muri iyo tank agahita agenda agahindura imyaka none se irangamuntu yaga abantu benshi bagiye bavuga imyaka badafite kumara imyaka irenze cyangwa se iri munsi iyo bafite ntabwo umuze wo kumarana umunyarwanda agenda gufata ID agataba ngo ngiye mfite imyaka 20 kandi mfite 30 ntabwo bizi ko byagiye bibaho ese kubera icyo uri kuvuga ngo uzajya uyifata umwanya wa ngaho haza abakobwa benshi barahaza nyine none se wumva ngende umusore muzima ndi umustari ndi umusoshe wifuweza ibaza abakobwa bataje wanjye ubwo se bajya he bajya kwa gasparis none se ubwo bajya he uvuga ngo baraza uzajya guhera ubu uzajya ubanza ufotore irangamuntu ubanze ushyireho RIB ubereke imyaka uwo mugiye guhura nagaciyemo reka dukomeze tuganire ku bindi ubwo ngubwo ndashaka ko kwanza uhita ugira inama ikiganiro ntabwo kiri butinde nabikubwiye ugira inama abantu ugira inama hera kuri bano bana bakiri batoya umuntu we ku giti cye yigira inama urumva byamunanira nyine akarongotana urumva umva ubwira ikintu ushaka kuvuga bajya babikora mu buryo bwabo babikore muri sense zabo sibyo ushaka kurongora nda 18 na zirongora zabona igihembo ushaka kurongora abakecuru ni abarongore ubwo azashyira kuri balance ushaka gukora akazi ke azi professional anduvuze ko nawe mu bakecuru ariho uretse gatoya uretse gatoya ushaka gukora azi professional agakora umurimo we neza ukamutunga ugatanga n'umusanzu ku gihugu cye nabikore ntabwo uzafata umuntu ngo amusature umushyiremo ibitekerezo byawe kuko twese imana yaduhaye ubwenge nubwo butari kuri ubushize kuri balance iba butangana ariko nanone buri muntu wese afite kwihitiramo nimukoreshe zanyu nayo imwe abasore bo mu rwanda mwe ni akazi kanyu nihagira umukecuru w'imyaka 30 ujya kundi gake cyangwa 35 ngo namufashe ku ngufu cyangwa se ngo niyanda 18 ubutabera buzabibona ibindi byo aho ngaho ntabwo ari wowe bisobanure neza cyane kugira ngo byumvikane ariko nawe waguhitishamo agakubaza ngo ugiye kurongora under 20 cyangwa se ugiye kurongora under 30 wahitamo nde yewe niyo atari muri risike nyine rero abantu batari muri risike aho udashobora guhura n'ikibazo ngo ejo mu gitondo ribi abakecuru nibo badafite risike niba badafite risike nyine bose ntabwo uri kubibona niyo mpamvu n'abakobwa bato biroshye mu basaza ntabwo ubibona ntabwo ubona ko uyu munsi abakobwa batoya nabo bigiriye mu basaza hari umufungo urumva hari n'amahoro uba usanga mwenye wifitiye urugo rwiwe hanyuma ku ruhande yifitiye iposho ye bari buze gukubitaho umukobwa bakabibarana neza bikava mu nzira none se urumva hari risike irimo se ubu hari umwana w'umukobwa ufite imyaka ariko uyu munsi urumva ndimbati ari muri risike kubera iki kubera ko yakoranye n'iki yakoranye n'uriya mukobwa nyine ufite imyaka mikeya yaza kwikoranyira n'umumama cyangwa bariya bakecuru bose bakinanaga hari risike yari kuba arimo nta n'uwo abizi yabyararangiye gutya nange kukubwira ngo hari umwana w'imyaka 15 cyangwa se 10 ubona akamaro akumva uwamuhuza nawe akumva uwamufasha kugera muri media amubwira ubwo bwana reka mbaze mbwiyame nta bwana mu ngenda babyaye ntagongana namwe urumva ntabwo nkeneye abana babanda 18 niba ari umwana abonye nimero yanjye kuri social media akayisevinga muri fone ye ntabwo tuziranye nziranye na swe na nyoko ikindi gihe ntuzanamenyere siba nimero ampamagara ashaka wiki nta bizinesi dupanga urumva nta bizinesi dupanga kuko ninjya madiride ntabwo uzaza kungemurira wowe peti uzaba uri kurya iwanyu uri kurya ibintu byose umeze neza uri kwimenamo bya mayonezi njyewe ndimo ndarya iki ndimo ndarya inkoko ni kubyumva nta kintu twavugana nawe iyo nibyo ariko mani ugomba kugaragaza acuruka ari ayanjye
none wabwira wa mustari none nawe uri gukoresha izina rya ka akajya acinyuma nawe mukubita ni benshi bagenda babikora ariko nizere ko ari ikintu bavuga mu cyongereza ngo we learn to mistakes cyangwa se we learn by mistake no kuvuga ngo uyu munsi hari ikintu nimbati ari umusanzu yatanze nubwo atanze n'amafaranga kuri YouTube urumva nabizi mwese mwabonye views mwabonye content muri ino minsi muri kurya kubera ndimbati urumva oya ntagari inyuro abantu nta YouTube channel nimwe itarakoze ku nkuru ya ndimbati kandi mwese mwabonye views yaza no kubimenya agafungura cyane agashyiraho amafoto ya ziriya mpanga ziwe byibura akabaro bazajya banyuza bino biganiro yari kuzava muri gereza amaze kubona nka miliyoni ya mirongo ingahe biba cyarahombye yarahombye nyine nimwe muri kunguka mwari sambaye bwira abantu nyine bwira abastari gira ikintu ubwira umuntu w'umustari wese uri kurikoresha ujya kuba umustari cyangwa se ujya kuba umustari wese mbabwiye muri rusange warabiharaniye wubaka izina kubaka izina nicyo kintu cya mbere kigoye ariko kurisenya biroroshye cyane ni ukuvuga ngo njye inama nakugira rongora abagore bakuru urumva uve mu bakobwa umukobwa butoya wa mugabo uzaguteza ibyago urabonye na petit wacu titi brown yari umubyinnyi wa mbere uri professional hano mu rwanda urumva niwe wari uhagarariye ababyinnyi hano mu gihugu cy'u rwanda ubu ngubu ari madrid amaze iminsi ari muri 30 juru azize umukobwa kandi ugasanga uwo mukobwa yari beach urumva yasambanaga na buri muntu wese kuri street ahantu hose ageze urumva ariko nyiri umwaku akamunyereraho rimwe gusa bagahita bagufata bagahita bakujyana bagahita bakumanura icyo nababwira cyo ni iki umugore mu bagore bakuru umuvumba bakobwa batoye uko barabatwara bose barabijyana i madrid nta kibazo nshaka mvuga abakecuru nimba kiza kurongora umukecuru uyu munsi ntabwo abafunze abameze neza ubu sinyumva iri hehe ntacyo nanabivuga mu ubwo buryo kamara nyemera dusoza kino kiganiro ngiye ndumva imbavu nta n'ikindi kintu nanarenzaho mesaje nayitanze urumva muzirike diki zanyu uri mutazizirika ni ikibazo gikomeye ntabwo bikureba none se uragira nkuru iki kindi kandi hari ibintu ushaka kumbaza se ndi mubarenga mwana ngewe nitwa kamarondo umukomediyani nifite ibintu byinshi ndimo ufite eventi mu kuwa gatanu kuwa gatandatu sibyo ndi umukinnyi wa muvi ngewe umukobwa uraza kunyituniraho ngafite imyaka mu munsi imyaka makumyabiri uwo nguwo azaba yakisha kuko njye ntabwo njya nkorana namwe urumva mugende musange baswe n'abantu ko bakorera imishinga mugende mujye muri kaminuza mwige murangize amashuri yanyu urumva ahubwo ibintu byanyu mwizana ishuro ry'ubusire byo kwirwa mwinywesha ubufege mwe haramumanigara arabarongora ejo mukirirwa mufungisha abantu fuck that shit urakiye